commande ango ngo commande no ese ni gute kare kayihura kare kayihura umukuru wa polisi y'Uganda umukuru wa polisi ya Uganda yashingira yashingira Gasana Rurai Emmanuel umuhungu we yitwa Edwin Cyusa Edwin Cyusa agashaka n'umukobwa wa kare kayihura agashaka na n'umupolisi mukuru wa Uganda kare kayihura umukobwa yaramuha ni Kigali hano kandi Kigali ka Kigali niho bukwe bwabo bwabere ni gute no divari hari ni nayo mpamvu yanyuze inyuma azasadiz mageragere abwira bariya na hariya hose rurayi Gasana Emmanuel bari bamujyanye ejo bundi kumufungira noneho bahita bamurekura abasenzwe gereza RSS RSS yaramurekuye ubu ngo noneho ngo abamurekuye ngo babajyane ngo kubasambisha ngo babajyane mu nkiko ibyo warabimenye kubafunga ibyo si ukugambana inkoko itarabika gatatu ibyo babyita ubugambana bagambanira abanyarwanda inkoko itarabika gatatu ibyo babyita ubugambana bagambanira abanyarwanda kera ntasobanukirwaga ariko kubera ubunararibonye warasobanukiwe akantu kukandi n'abanyarwanda bose umva nibyo nibyo kuko kera uritangira kutwigisha politike nziza nanya nk'abantu se ni iyi isano bahuriye hose ni iri kubesha amaze kubibona abega n'abanyiginya ukuntu kuko aribo bari bari muri karinga bavuze n'abambari babo mu Rwanda hose babunyoro kitara empire n'ubundi ni babunyoro kitara empire kakukuni na gatsiko niba ni nayo mpamvu abaganda bajya babacyuriye ati mwe muri abanyarwanda uko ibarembye ubona nta batandukanye n'abanyarwanda bose ubona ari bamwe ibibaranga kuririmba amazina kubyina guhamiriza umuco kwifunga yantuza babyina zantu bya bindi ibikubwe n'inkomo bimwe byose no gukenyera bihuje neza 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 no kurya n'imibyarire imishingirane ubukwe muri rusange umuco n'umuhango ni bimwe ntabwo ababayize ko baturutse mu ngoma bitaga bunyoro kitara empire mu batembuzi ingoma y'abatembuzi senyutse haza y'abacwezi abo bacwezi bavuye haza y'abamito no mu Rwanda abacwezi barazwe noneho bavuyemo abo babito hahita haza abanyoro beruye barategeka nyine ingoma y'abanyoro ya nyuma iyobowe na Omukama Kamurasi apfuye iyoborwa na kana ke kabarega kana kabarega kavuyeho niko kakubitanye n'abakoloni none abakoloni baza basanga bunyoro imaze guterwa na Buganda Kingdom uko Buganda Kingdom yaguka niko bunyoro kitara empire yagendaga irangira nk'isabune nka bombo nka bush mbisobanuye magambo yumvikana noneho uko nanone bunyoro kitara empire yasenyukaga Rwanda empire nayo niko yagukaga kubera babandi bahaturutse bagabanye ibitero bavuga tujye kugaba igitero kuri abana bakaringa bakomoka ibunyoro tujye kumutera tumunyage imitungo n'inka tubizane nuko bakajya basubira niyo mpamvu ubona ibitero byinshi byavaga i Rwanda bijyahe mu bunyoro babatungura bajya kubanyaga kubera ariyo baturutse muhira bakajya basubirayo kubanyaga no kubakindura kubera inzika n'inzigo bari bafitanye mu Bugande mu bunyoro uvuze mu batembuze ntibahaze bacweze mu Bugande arizo zankore za toro ntubona nk'uyu nguyu isi rurayi reba ngo ari mu buroko reba ari mu bukwe ari gutaha ubukwe bamufunze akayihura bana iyi sura idase ni y'abanyarwanda anabe ndibe ntabwo batandukanye ahubwo soma iyi message two days ibiri itambutse umwe ngo ifu
imfungwa sha itahubwe satellite za Rwanda zarababone Rwanda n'urwenye imfungwa itahite ubukwe imfungwa itahite ubukwe ubu gasane Manuel Rurayi ari mu buroko arafunzwe koko yari yambaye isuti bose bambariye urugambo ubukwe bose ntubabona bambaye ibisa iminsi ibiri itambutse siho hari ubukwe nuko satellite zaba 2023 mu burasirazuba haba mageragere mu Kigali ahubwo baraho bararyosha nka nuza nka mutsinda shaka babeshaga ngo arafunze muri gereza kandi ari he muri Mexico aryosha aryubuzima muri America avio bahita ba satellite zaruda zarababonye iyo hose za Karitoma amanyanga ba hose manyanga turabazi satellite zaruda ntanguta nyibifunza ubwo ba hose manyanga kabagenzi baba bababaye yaragiye kubahungeta kugira ngo ibakoreshereza amadosiye nyayo eh yee tuba hayi kazi mwese mufata imyanya mukomere mmeze mute igikorwa kigiye gutahwa yego mwese bafi undi muntu nagumbiye ngo rafu wari wabona imfungwa igira umusatsi mu Rwanda bamuri yo bundi yicaye yicaye yamaye ikabutura agashaki amazo gisi n'utukweto twarore kumwe n'umukara bya rose n'amatarubindi ariko agasatsi bo ni bari bamuharanguye agafite gacye ariko kabona kayo kuki we batakamaraho agatungate ndashiraho mujya muhashinga imihata yo namateka y'abinkotanyi bakora babakora ibintu bazi ngo nibo bazi satellite za Rwanda mu cyogajuru bafatana ibihanga zirazengura batajya basobanukirwa kandi bavuze abanyamurenge bari barababuriye imbere yuko byose bitangiye ngo nibibesha bakijani ko mu rwisho aba matunda bazagona bababwiye biko biri kuba ese ubundi abahakana katari abanyarwanda bari hasa abanyarwanda so ko bavuze ko karinga yifite kaga tukiga kamenyereye gukomba guhora gahinda bavuze nabo bageze batya byinshi wabagashwana nabo muri karinga bari basangiye akanya akahungira mu murenge kaya gasozi kaho mu misozi nge ntabwo ari bo bakise mu murenge oya bagasanze kitwa murenge batazi ngo ni abanyamurenge niyo mpamvu babujije kwita abanyamurenge ngo bataziyitirira ku gasozi nibakiyitirira kazabakoraho kazaba bazakagwaho bazakazira kazamena amaraso yabo niyo mpamvu n'ubu iyo babiririmbye abanyekongo barabera 100 ntabwo ari iwanyu muvuge muvuye aho ese ku 100 ahantu injiji zibeye kuki batibaza impamvu abandi bakongomani nta ushobora kubaza ikinyarwanda abanyamurenge akivuga neza kubera byinshi wambutseyo akabambukana bakajyayo kandi byinshi no gusobanura batwumva ko yabaga muri karinga yari umwana wo muri karinga yari umunyiginya bose abanyiginya bose bahuye histe bahungira aho imurenge muri Kongo DRC abandi kurucunshu barikindurana gutyo gutyo bagenda basangayo byinshi yarabafatiye ibibano no muri 59 nabyo bibaye abanyiginya batsinzwa banyuma nabo basangayo abana n'abuzukuru ba byinshi imurenge aribo bakarinda uzasanga abanyarwanda benshi bakuriye Kongo nabo banyamurenge bakuriye Kongo bose kuki bahahuriye kuki bahahuriye bamwe bakavuga ikinyamurenge abandi ntibavuga ikinyamurenge abo bose ni baba ikinyarwanda kuriya kwabo byatewe ni bamwe batinzeyo abandi bagiyeyo vuba bakuru n'abana bakaringa icyo kibazo ngo byatewe n'iki n'ukivuga cyangwa bavuga biriya iyo abantu bamaze guhunga nk'ubu ngubu abahunze muri 94 ku ngoma ya Karimunda bagahungira DRC iyo bagezeyo hari udusozi bitewe n'aba bagendaga baturuka ahantu hamwe mu Rwanda bahunga agasozi kamwe ugasanga bakita Kanombe abo baturage ni abahunze baturutse Kanombe akandi kugira ngo bibashikire kumenya adresse akandi Kibungo aho batuye abandi ugasanga na Gikongoro ugasanga igice kimwe bakita Gikongoro muri DRC ikindi ukagisanga bakita Gitarama ikindi ukagisanga bakita Ruhengeri ikindi Butare ugasanga bakita Gisaka
baze baturuka nuko nguko bagiye batuye mu nkambi ku buryo umuntu ajya gutura mu nkambi yabo bahuje umuco ariko nono wari ubaze kuki bo bavuga kuriya kwabo bavugaga bagoreka ngira ngo warabiyumvishe mu buhanuzi nyirabiyoro na magayane nyirabiyoro ateze inzuzi bamubwiye bavuze bate ngo azaza uza gisunza agoreka agoreka amagambo avugoreka imvugo azaba aje gukora ikiriro kuko agoreka avuga agoreka avuga agoreka ubwo yavugaga nyine habyara umuntu uzajyaza azavu agoreka amagambo avuga ururimi batamenyereye mu gihugu kuko yavunikiye muri ofisi rw'iburengerazuba kinyarwanda cyaho gitandukanye n'icyahandi hose mumbone kandi mbone na marinette uwo yari Kagame avuga ibyo na marinette yari yakabaye kubaho yavuye no kuri isa marinette asayaze abo banyamurenge bazamo batekwa byinshi abo banyamurenge nyine bakomoka kuri byinshi nawe yavuza gurika ikinyarwanda cyabo cyakera abasigaye mu Rwanda gitandukanye n'icy'abandi babasanze ko habaye mu za Republika iya mbere n'iya kabiri no habaho abagiye Buganda abagiye Burundi abagiye Tanzania abagiye Kongo hafi no bose bazaga bahurira mu Rwanda hakabaho guhindagurika kw'ikinyarwanda mu Rwanda ariko bari ababanyamurenge bagumye hamwe nta muntu wabinziyemo nta n'umuntu wa munyamahanga cyangwa mwene wabo wavaga mu Rwanda ngo abinziremo bo bavuga ikinyarwanda cyakindi cyavugwaga mu 1700 800 nibo bakivuga ikinyarwanda cy'umwimere cya kera niyo mpamvu bavuga kuriya rero none si ikingiki bita ngo ni icy'umwimerere kivugwa na bamyisi n'urugero icyo nikivuguruye kubera abo ni abatangiranye bize muri Repubulika igiye kuza banaba no muri Repubulika ni ukuvuga nk'urugero banyego ku rubatu ntabwo bavugaga iki kinyarwanda nk'iki turi kuvuga bavugaga ikitomoye neza nka kuri abanyaruhengeri bavuga icyabo nta muntu ugomba kujya kukibavangiramo cyangwa umunyagisaka yavuga icye ukumva nta muntu uzumve nkarashe niyo yajya muri Amerika kikomeza kuba cyakindi ngo bazajya kumusuzumura mugabo barebe uko yagusesengura abantu nawe yatirimye cyangwa yatubyaye abanyamurenge ka tuyiva ngo ki ngo iki kuko ni kwivugwa aho ko kwivuguruye nyuma ya Repubulika iki ababo basizemo ikiboneza mvugo biga ibihekane n'ibiki byose kubera gusoma no kwandika kwaje mu Rwanda n'ahandi bavuye hanze bamubwirwaga nuko no mu mvugo za gisirikare zabumva nibo bazi tujye gushugurika si ikinyarwanda si ikinyarwanda n'amagambo y'amatirano imvugo z'intirano mu bindi bihugu akabarebe rwose ntashobora kuvuga amagambo atanu adashyizemo ijambo ry'abavugwa n'inyi ryo murankure ku gitamaduni ku gitamaduni ni kabira gani ni giti ki ni ikigambo ni umuti w'abantu ngo yamushyize ku gitamaduni ngo mabwiriza ngo kuri kanuni ye kuri kanuni kandi ibyo si bo babiza kuri kanuni za gisirikare najyaga mbona nko kuri muzi ngo afande se yabagaho mu ngoma karinga ngaho ngo afande amesema ibintu byagiye bya mon general mon colonel byose byatongokiye muri Karimoni mapeti amazina y'imiti bari baje mu Faransa baba ngo gukomanda ngo gukomanda no iyi ni ruda y'abaruda umukuru wa polisi ya Uganda yashingira Gasana Rurayi Emmanuel umuhungu we yitwa Edwin Cyusa agashaka n'umupolisi mukuru wa Uganda Kale Kayihura.